buri muntu wese aho ava akagera abafite ikintu kimuranga ndetse kiba gishobora kugenderwaho kimutandukanye n'abandi kenshi usanga abantu bakizi ndetse bakakigenderaho bamutandukanye n'abandi gusa haraho biba ngombwa ko iki kintu gishobora guhishwa na nyirubwite kubw'impamvu zitandukanye hamwe mu usanga ibi bikorwa ni nko mu gisirikare aho usanga cyane cyane nko ku rugamba buri musirikare abafite izina ritandukanye n'irye bwite abaziranyeho na bagenzi be baba bashobora gukoresha bahanahana amakuru ku cyombo kugira ngo umwanzi mu gihe yaba ari no kubumviriza ntamenye mu by'ukuri abari bo mu rugamba rwo kubohora igihugu naho ingabo za RPA nazi ibi byarazikoreshaga yewe n'ingabo za FAR nazo byaruko nguko ushobora kuba ujya wumva akazina cyane cyane abantu babanye hafi n'uwari uyoboye izi ngabo ku rugamba kurubaka bari nawe Perezida w'u Rwanda Paul Kagame ukumva bamwita Afande PC ariko se ibi byavuye mu by'ukuri nibyo uyu munsi tugusobanurira hano kuri One Nation Radio. Ubwo yari mu kiganiro cyamuje n'urubyiruko rutandukanye mu mwaka w'2017 General James Kabarebe yasobanuye inkomoko y'iri zina nyuma y'uko umwe mu rubyiruko rwari rwitabiriye iki kiganiro abimubajije Mr. General Nyiwaza naweza ngo afande yacu cyangwa Perezida w'igihugu uyu munsi twumva akazina mujya mukunda gukoresha abasirikare cyangwa se n'abandi bantu babanye nawe bamwita Afande PC ese yari yaturutse iryo zina nk'amwe mwabanaga mube birantangaje kumva ako kazi n'akazi yavuze ko twamwitaga Afande PC buriya mu gisirikare n'ubu n'uyu munsi no ku rugamba abantu ntabwo bitana amazina igisirikare iyo dukora akazi dukoresha itumanaho HF VHF izi wokitoki ngufiya cyangwa se dukoresha itumanaho rirerire VHF na HF noneho iyo uhamagaye umuntu cyangwa ushaka kuvugana na kanaka ntabwo uvuga ngo ndi James ngo ndashaka kubwira Tito ibi nibi dukoresha ibyitwa call signs umuntu bamuhindura call sign akaba ariyo yitwa umwaka w'1991 mu kwezi kwa cyenda General James Kabarebe avuga ko iyi call sign ya Papa Charlie ari nayo bahinaga bakamuhamagara Afande PC ngo yaje guhinduka bitewe n'uko umwanzi ashobora kuba icyo gihe yari yarimenye ahavugamo uburyo yaje no kumva General Kabirigi atanga amabwiriza yo gutsemba abatutsi ibi nabyo byaturutse mu kuba General James Kabarebe yarazi call sign ya Irondere uyu Kabirigi yakoreshaga icyo gihe kuva rero muri 90 kugeza ngira ngo 91 hagati nk'umu kwa 90 His Excellency yakoreshaga call sign yitwaga Papa Charlie bakayishyira mu bigufi bakayita Peace nuko nguko bavuga ngo Afande Peace ariko call sign yari Papa Charlie tugeze mu 91 hagati mu kwezi kwa 90 ubwo itumanaho uko ukoresha itumanaho umwanzi nawe aragukurikira kuko umwanzi twaramwumvaga bavuga nko muri genocide for example nko muri genocide hano mu mujyi wa Kigali General Kabirigi yitwaga Irondere urumva ni General Kabirigi Gracie ariko muri communication korosane yitwaga Irondere niyo mpamvu jyewe ndirebero niyumviye mu cyombo mu monitoringa twari dufite monitoring station numva ofisiye we wayoboraga batayo wakoreshaga call sign yitwa zero true ntabwo zizina rye nzi gusa ko iyo call sign yitwaga zero true bari Nyamirambo uwo mu ofisiye wayoboraga batayo ahamagara Kabirigi mu ma call sign
aramuhamagara ati irondere irondere zero trois ubwo bavuze ngo zero trois arahamagara irondere undi kabiri ati envoyé aramwitaba undi aramubwira ati ngeze hano kuri Saint-André ati nsanze bw'abantu bw'abuntu burenze nk'ijana bwose bwihisha ahantu mu kizu irondere aramusubiza kuri communication ati urambwira iki wambwa we kuraho vuba amacuho ni ukuvuga ngo abantu bari bahihishe muri jenoside kabiri yatanze itegeko kugira ngo babice babamare kabiri ubwo impamvu namenye ko ari kabiri nuko nari nzi ko korosani ya kabiri ari irondere zero turwa nari nzi ko ari batayo twari duhanganye nayo wari uyoboye simuzi so natwe twese twari dufite amakorosani igihe korosani yanjye yari ten hotel ariko ubwo twagiye duhindura noneho yanjye yari goroba cumi goroba cumi muzayi tito ntabwo twamwitaga tito twamwitaga gorubacevu so ubwo numva rero ku rugamba ntabwo muvuga amazina kugira ngo mujijishe ariko nyuma haje intambara yitwaga rukokoma ya rukokoma ikomeye cyane ahitwa gikoba mu mutara hariya ingabo zose habyarimana zana ingabo zose zishoboka n'ibikoresho byose bishoboka ahera mu kwa cyenda barasaga guhera mu gitondo bagakubita mu rutoke twarimo rugacika rwose rugashira bakavansa tukabarasa iyo ntambara niyo bari bazi ngo niri buturangize twari tuvuye muri mobile kuko 1991 twari muri mobile twagendaga amanywa nijoro tukagenda amanywa nijoro mobile aho turi burase tukarasa ha tukahava tukajya mu birunga tukajya he tukajya mutara ingabo zinyuranamo ntibamenye aho turi tukihisha tukagenda nijoro tukataka nijoro ubwo urumva iyo yari phase yitwa mobile 1991 mu kwa 9 gutyo dutangira noneho position warfare gucukura imyobo tukavuga tutahani tohava nabo bati noneho turababonye bakaza bagatema intoke bakwashyira abaturage imbere bagatema intoke bakagira gute bakatugeraho mu myobo tukarwana tukabarasa turabananira aho rero kubera ko his excellency yabaga avuga cyane avugana na kamanda bose urabona irugamba iyo rwakomeye urugamba rwakomeye kamanda afata responsibility nuvuga ati wowe jyaha wowe guma aha kora iki wowe vaha fasha uyu unity nivaha nigire gutya mukora iki mugire gutya icyo gihe rero kubera ko barabyumvise baravuga bati ah papa chare burya niwe reka tumushakisha aho twari turi mu rutoki imbunda zose akaba ariho bazereka za tirare noneho muri icyo gihe turahindura korosayiniye iva kuri papa chare byandi bavuga ngo Afande PC twaje kurangiza urugamba gukomeza akoresha korosayini ya zero bravo so ubwo n'itumanaho rya gisirikare ngira ngo urabisobanukiwe ngahavuye inkomoko y'iri zina rya Afande PC benshi mu babanye cyangwa se bari kumwe ku rugamba rwo kubohora igihugu bajya bakunda kwita Perezida Kagame tubashimiye kuba mukurikira ibiganiro byacu umunsi ku wundi nitwa Simeon Stizo Muhumuza iyi ni radio ya diaspora ukurikiye One Nation Radio mugira amahoro y'Imana.